umunsi w'abakundana Saint Valentin Valentine's Day wizihizwa tariki 14 Gashyantare buri mwaka nk'umunsi umenyereweho ko abakundana bibuka urukundo rwabo basangira abandi bagasohokana ndetse bagahana impano zitandukanye ziganjemo indabo ahenshi mu bihugu byiganjemo abayobotse Kiliziya Gatolika ni umunsi ufatwa nk'uw'abakundana gusa hirya no hino mu isi hari ibice by'isi uyu munsi wamaganwa ndetse n'amategeko yaho abuza kuwizihiza mu mateka usanga abantu benshi bakunze kwibaza inkomoko y'uyu munsi ubundi uyu munsi ukomoka he abakoze ubushakashatsi kuri uyu munsi bavuga ko ukomora izina ku mugabo witwaga Valentin ufite inkuru nyinshi zimuvugaho imwe mu nkuru zamamaye zivuga kuri iri zina Valentin ni iy'umupadiri w'i Roma mu kinyejana cya gatatu nyuma ya Yesu Kristo icyo gihe ngo umwami w'abami Claudius wa kabiri wari umugome cyane wanakundaga intambara yaje gusanga abagabo bafite abagore batitanga ku rugamba aza gufata umwanzuro wo guca umuco wo gushyingirana kugira ngo abagabo bihebere kuba ingabo z'umwami kurusha ibyo gushaka abagore uyu mupadiri witwaga Valentin rero ngo ibiyanze kubyubahiriza arenga ku itegeko ry'umwami atangira kujya ashyingira ababishaka mu ibanga byashoboraga kumucisha umutwe niko byagenze umwami Claudius abimenye Valentin yarafashwe arafungwa ndetse akatirwa urwo gupfa hari inyandiko zivuga ko igihe ari muri gereza ategereje urupfu yaje gukunda umukobwa wari ufite umugabo kutabona uwamuciriye urwo gupfa uwo mukobwa ngo yari yaje kumusura birangira mukunze maze ubwo yari ajyanywe kwicwa tariki 14 Gashyantare amwoherereza ibaruwa y'urukundo isinyeho ngo uwawe Valentin Padiri Valentin afunzwe ndetse yarakatiwe urwo gupfa kubiswa amahiri akanacibwa umutwe igihe yari ategereje iherezo rye abantu bazanaga indabo n'ubutumwa byo kumukomeza bakabinyuza mu idirishya uyu munsi uvugwaho byinshi hari n'abavuga ko ubwo Valentin yari afunzwe uwo mukobwa yakunze kumusura kenshi akamuba hafi kugeza igihe cyo kunyongwa ndetse ngo habaye ibitangaza ubwo uwo mukobwa yamusengeraga yongera kubona ibi byaje guhinduka bite kugeza aho baye umunsi wo kwizihiza imyaka isaga 200 yarashize havugwa inkuru za Padiri Valentin ariko nta kwizihiza uyu munsi kuvugwa kugeza ubwo wizihijwe bwa mbere mu mwaka wa 1996 nyuma yuko hari haciye imyaka mike Kiliziya Gatolika ikize Valentin mu rwego rw'abatagatifu kubera ibikorwa bye abanyamateka benshi bavuga ko na mbere y'ibya Padiri Valentin kwizihiza iby'abakundana byari bimaze imyaka myinshi cyane ndetse mu biro bya Romani ngo byarakorwaga akenshi byakorwaga bitegwa ibirori byitwaga Lupercalia hagati mu kwezi kwa kabiri wari umunsi wo gusoza iminsi y'ubukonje no gutangira urugaryi babaga bavuye mu bihe bibi bigoye bagiye mu byiza inyandiko nyinshi zivuga ko muri ibyo birori abasore berekaga ababyeyi n'inshuti abakobwa bakundana nyuma bakazakurikizaho ibyo gushyingirwa nibwo Kiliziya yaje guhuza ibyo birori bya Lupercalia ibihinduramo umunsi wa Gikristo itangira kuwibukaho mutagatifu Valentin nyuma rero ko ibihe byagiye bisimbura ibindi mwene muntu yatangiye kuwufata nk'umunsi wahari w'abakundana aho bagaragarizanya amarangamutima bagahana impano mu bihugu nka Indonesia uyu munsi ngo wongera ubusambanyi ni igihugu cyagiye kibuza abaturage bacyo by'umwihariko urubyiruko rw'abanyeshuri kwizihiza uyu munsi w'abakundana kuko ngo ushishikariza abantu ubusambanyi mu myaka ya vuba mu mijyi myinshi y'iki gihugu hari naho kuri uyu munsi udukingirizo twacibwaga ntiducuruzwe ndetse polisi igakoreshwa mu kuduhiga ku masoko n'amaduka ngo bakumire ubusambanyi gusa ngo rwihishwa baratuguraga bakisambanira ku munsi w'abakundana hari uduce dutandukanye mu bihugu hirya no hino mu isi tuba twasuwe cyane n'abakundana nkaho gusohokera ku mazi ahagezweho mu bukerarugendo no mu mahoteli akomeye ahavugwa cyane muri iyi myaka ni ku kirwa cya Robben kirwa cy'urukundo gisanzwe kizwi cyane kuko aricyo Nelson Mandela yafungiweho imyaka myinshi kuva mu myaka 20 ishize ku munsi w'abakundana tariki 14 Gashyantare habera ubukwe bwinshi bashyingira abakundana ni gahunda yahindutse nk'umuco kuko yatangijwe na Leta ya Afurika y'Epfo kuri icyo kirwa cya Robben haza abakundana benshi ku isi bifuza kujya kuhashyingirirwa BBC itangaza ko kuri iyi tariki buri mwaka amakupu arenga 20 akorera misa yo gushyingirwa kuri chapelle ntoya ihari kuhasezeranira bisaba kwishyura gatubutse mbere yo kuhavugira amasezerano y'urukundo kandi ababishinzwe batoranya bemerewe muri couple nyinshi ziba zabisabye hagendewe ku nkuru zitangaje z'urukundo rwabo mu bihugu nka Thailand aho abaturage batagishaka kubyara uyu munsi babubyaza umusaruro kuko bazi ko haba hari bubeho gukora imibonano mpuzabitsina ku bantu benshi mu myaka mike ishize batangiye kujya baha abaturage ibinini bituma uburumbuke bugenda neza babyise vitamine y'ibanga cyane Leta ya Thailand kuri uyu munsi akenshi itanga ibinini bifasha mu burumbuke ugasanga bitangwa ku mihanda y'umurwa mukuru Bangkok kuri uyu munsi nyine wa Saint Valentin igihugu cya Thailand kirifuza kongera imbyaro kuko abaturage bacyo batagishaka kubyara cyane
gitekereza ko guhura no guhuza urugwiro kw'abakundana biba bishoboka cyane kuri Saint Valentin. Ni binini leta yise vitamine yibanga cyane bikaba imiti ubundi igizwe na folic acid hamwe na fer bifasha kongera uburumbuke ku bagore bitegura gusama cyangwa batwite kubyara abana bameze neza. Mu 1970 couple yo muri Thailand yabarerwaga ikigereranyo cy'abana barindwi ariko mu myaka 5 ishize kigeze kuri rimwe n'ibice bitandatu bivuze ko abantu batagishaka kubyara bikaba bihangayikishije igihugu. Hari ibihugu nka Pakistan aho uyu munsi waciwe burundu urukiko rukuru mu rwa mukuru Islamabad mwaka 2017 rwaciye kwizihiza uyu munsi mu ruhame ruvuga ko atari umuco wa Islam. Hari hashize imyaka kwizihiza uyu munsi bigenda byaguka ariko abandi bakavuga ko uwo munsi ari urukoza soni wahimbwe nabo mu burengerazuba bw'isi basanzwe banduza umuco wabo. Urwo rukiko rwabujije kandi itangazamakuru kuvuga inkuru z'ibirori by'uwo munsi runabuza ibintu byose byo mu ruhame bijyanye nawo. Ahandi nko muri Arabia Saudite hari amategeko akaze, indabo ziracuruzwa kandi zikanatangwa mu bwihisho. Kuri itariki polisi y'idini y'iki gihugu ibiryamye amajanja icunganywa no gukumira ibicuruzwa byitwa iby'urukundo birimo indabo, amakarita n'ibindi bintu byose by'umutuku bijyanye n'uyu munsi. Ababicuruza babikora rwihishwa kandi nijoro ngo birinde gufatwa kuko kwizihiza uyu munsi ari kirazira muri iki gihugu. Abifuza kwizihiza uwo munsi bamwe bafata ikiruhuko bakajya mu bihugu bahana imbibi nka Bahrain cyangwa se Emirat Zunze Ubumwe z'Abarabu aho kwizihiza bidafite amategeko akaza bibuza. Mu bihugu nka Brazil bawizihiza tariki 12 Kamena abakundana bahana indabo n'amakarita y'urukundo. Muri iki gihugu bawuhuje n'umunsi wa Mutagatifu Anton aho kuva kera abagore batagiraga abagabo bakoraga imihango itandukanye basaba kubona abakunzi kuri iyi tariki. Hari inyandiko zivuga ko mu mateka ya kera n'ubundi ukwezi kwa Gashyantare kwafatwaga nk'ikimenyetso cy'urukundo n'uburumbuke. Ku Bagereki kwari ukwezi bibukagamo gushakana kw'imana zabo Zeus na Hera. Mu Baromani tariki 15 Gashyantare wo wabaga ari umunsi bizihizaga Lupercalia aho baturaga ibitambo Lupercus imana y'uburumbuke. Kiliziya Gatolika igira ba Valente barenze umwe. Hari ba Valente batatu bagizwe batagatifu kubera ukwemera kwabo kwatumye bicwa bahowe imana mu kinyejana cya gatatu. Hari Valente wa Roma uyu yari padiri yishwe mu kinyejana cya gatatu. Hari na Valente wa Terni we yari musenyeri nawe yahowe imana. Hakaba na Valente wo mu majyaruguru ya Afurika utavugwaho byinshi kuko amateka ye atazwi neza. Muri abo ba Valente batatu uwitirirwa uriya munsi ni Valente w'i Roma. Bivugwa ko ku ngoma y'umwami w'abami Claude w'umugome Claude Lecruel Roma yari mu ntambara abaturage batakundaga maze afata icyemezo ko nta musirikare uzongera gushaka. Amabara akunze gukoreshwa yiganjemo umutuku, umukara, umweru n'andi yose yerekeza ku rukundo hagati y'abakundana. Amabara akaba akoreshwa hashingiwe ku kigero runaka urukundo ruba rugezeho.